Yesu ashimwe. Imana umugisha. Amen. Yesu ashimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Burya reka mbabwire ukuri, tuvuze ngo Yesu ashimwe ugahora birakureba, kuko kubona twese twaramutse turi bazima nuko Yesu yabidukoreye. So tuvuze ngo Yesu ashimwe ugahora, nta kibazo hora tu, kuko utazi icyo Imana yagukoreye. Reka mvuge iki, aho bwakereye tugiye ku TV cyangwa tukazisha ku isi hose tukareba abamaze gupfa muri izi saa tugezemo aho bwakereye, uwazana iyo filime akayitwereka washima Imana. Yesu ashimwe. Amazina yanjye nitwa Bahati Ndeze Jean, mfite umugore n'abana babiri. Amen.
iki ni icyumweru cya gatatu tuvuye iyo twari dutuye muri Iowa tuje kwifatanya namwe muri Cleveland. Imana ishimwe kuko umugabo witwa Prosper muri iki cyumweru Wednesday yambwiye ko yansabye ambaza niba byashoboka ko dufatanya kwiga ijambo ry'Imana. Manza nabi mwangira kuko nzi ko ndari nakirwa muri iri torero, ariko hakaba hari bamwe bamfitiye icyizere kandi batanzi. Imana ishimwe ko hari bamwe bakizera abandi bakurikije uko bababona inyuma. Imana ishimwe. Nanjye ndishimye kuko turi kumwe kuri uyu munsi, kandi Imana ikaba yanyemereye yuko tuganira ijambo ryayo, ikaba yambaye imbaraga, ikaba yangejeje uyu munsi, izina ryayo rihimbazwe. So reka mbasabe rero buri muntu wese ufite umwana yicarane nawe kugira ngo uwo mwana Satani ataza kumukoresha kugira ngo abe ikirangaza cy'abantu bitume batumva ijambo ry'Imana. Abana bicarane n'ababyeyi babo kugira ngo tubone uko dutegera amatwi ibyanditswe byera cyangwa agakiza cyangwa umutima w'ubugingo. Kuko y'abana batangiye kuzenguruka hano baragenda barashiriya no hirya, bituma abantu batangira kureba hose, ukabona abantu batari kwatendinga cyangwa batari attentive biri kuvugwa kandi aribyo byakuzanye. Abana mugende mwicare n'ababyeyi banyu kugira ngo twinjoye mu ijambo ry'Imana. Okay, abadiyakoni ndabasaba ngo abana baje kwicara. Mwema no. Umwanya wo kuyobora, umwanya wo kwiga. Alright, murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Abana bato bavugira right n'ubwabo. Abana bato abasore abakuze hariho i-challenge. Yesu yabwiye abana bato ngo ubwami bwo mu ijuru ni ubwabo, bitewe n'uko bari bifashe. Kuko abana bato iyo bahuye n'ikibazo baracibagirwa muri ako kanya, bikoroha kugira ngo baje mu ijuru. N'abakuze bahuye n'ikibazo nkakugirira nabi urabibika mbakupfuye. So Yesu yabibwiye abana uko abana umutima wabo umeze nk'urukaratasi rwera, nta mwanda abafite mu mutima. Naho twe abakuze imitima yacu yaranduye. So Yesu abivuze abibwira abana. So abasore rero ndabigisha ka agasha. Nimvuga ngo abasore muje muravuga ngo ubwiza bwacu ni imbaraga mu murimo w'Imana. Ibyo bintu muri mubizi, murabimenye. N'abakuze ngiye kubigisha kabo. Abakuze muje muvuga ngo turi abatabazi ku rugamba. Turi abatabazi ku rugamba. Abasore mwibagiwe kamwe. Abasore ubwiza bwacu ni imbaraga mu murimo w'Imana. Abasore ibintu bitatu gusa: ubwiza bwacu mu murimo Imana. That's it. Nicyo Imana yabahamagariye. Ibindi byose twakora make up, twagira imisatsi neza, twakora iki? No. Ndari Imana yaduhamagariye gukora umurimo wayo, tukaja mu mahanga tukabwiriza ubutumwa n'imbaraga nyinshi. So ubwiza bwanyu ni imbaraga mu murimo w'Imana. Abakuze namwe Imana yabashinze ko muhaguruka mugafatanya n'abasore mukabatera ingunga mukabasunika, tukabasunika. Ni ndagasore gato ariko uko biri aho nari nasaza.
ibyo mvuze uyu musore arabizi wicaye hano imbere. So Imana ibaha umugisha, mwakoze kuza. Nkuko nababwiye amazina yanje ni Bahati Ndez Jean. Uwiteka bahire. So mbere ko dutangira bitingese yo kugira ngo nsabe cyangwa amazina asenga, kuko hari uburyo umuntu atangira ndambara gafite, ariko amaze gusenga imbaraga ziraza. Reka dusenge. Mwami wacu, tugiye kwiga ijambo ryawe, ni iryera, ni agakiza, ni umutsima. Turakwinginze ufungure imitima yacu, ufungure ubwenge bwacu, intekerezo zacu, byose tubyerekeze ku ijambo ryawe, kuko ari ryo rizatuma tubona ubugingo. Ubidushoboze muri akanya tugiye kumara ngaha, tubigusabye tukwinginga mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Umuntu wese ufite Bible ndamusaba ngo ayibumbure, ayifungure. Kila mtu aliye na Bible aifungue. Anybody who has a Bible, please open your Bible. Tugiye mu gitabo cha Daniel. Daniel. Tugiye muri Daniel, igice ca mbere. Daniel igice ca mbere. Daniel chapter 1. Daniel sura ya kwanza. Nitaka swali bavuga, right? Good. Daniel igice ca mbere niho tugiye gusoma. Ico gice cyose turakimara. Nubwo twatahiraho turaba twize ibidukwiriye. Daniel igice ca mbere. Daniel sura ya kwanza. Daniel chapter 1. So tugiye gusoma imirongo yose 20, turasoma imirongo 20. So ndasaba ngo ufite Ikinyarwanda, Igiswahili n'Ikigereza, dufite amasaha ahagije, iyo mirongo yose turayisoma twitahire. So uzi gusoma Ikinyarwanda ni uratahira, akurikira Igiswahili and English. Abayigisha nzi kubazihugira kubavuga. Chachelda uzi gusoma Ikinyarwanda, ni imirongo yoroshe yidusomera. Please. Kumurongo hambe. Muri Daniel igice cya mbere umurongo wa mbere kumanuka hepfo aravuze ngo bombabari kugira ngo ducunguze uburyo umwete ubwo ari bari gusoma, buri muntu asome iBible yafite. Ndaho turabisubiramo. Aba English musome buhoro buhoro, ari Igiswahili musome buhoro buhoro. Tugiye gusoma Ikinyarwanda gusa kugira ngo ibi hetu byihutishe. Tangira. Urakoze. Umwaka wa gatatu Yehoyakimu umwami w'Abayuda ari ku ngoma, Nebukadinezari umwami wa Babuloni yateye Yerusalemu arahagota. Uwiteka Imana amugabiza Yehoyakimu umwami w'Abayuda hamwe n'ibintu bimwe byo mu nzu y'Imana, abijana mu gihugu cy'Ishinari mu rusengero rw'Imana ye, maze abishyira mu nzu y'ububiko bwayo. Nuko umwami ategeka Ashipenazi mutware w'inkone kuzana abana b'abasore bamwe bo mu Bisirayeli bo mu muryango w'umwami n'ab'imfura bandi batagira inenge, ahubwo b'abanyaburanga b'abahanga mu by'ubwenge bwose, bajijuka mu byo kumenya, b'ingenzuzi mu by'ubwenge, kandi batinyuka guhagarara mu nzu y'umwami kugira ngo abigishe ubwenge bw'Abakaludaya n'ururimi rwabo. Nuko umwami abategekera igaburo ry'iminsi yose rivuye ku byo kurya by'umwami n'umusa wa vino umwami yanywagaho, kandi ngo babarere imyaka 3 nishira babone guhagarara imbere y'umwami. Nuko abo bana b'Abayuda harimo Daniel na Hananiya na Mishaeli na Azariya. Nuko uwo mutware w'inkone abahimba amazina. Daniel amwita Ruteshazari, na Hananiya amwita Saduraka, na Mishaeli amwita Meshaki, na Azariya amwita Abedenego. Maze Danieli agambirira umutima we
kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino cyangwa yanywaga, aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Nushaka urekera, urakoze. Yesu ashimwe. Imbaza. Turi kumwe. Danieli igice cya mbere kugeza ku murongo wa 20-21. Nizere ko abazi English mwamaze kubisoma vuba mwabirangije. Nuko twarangirizaho ibyo birahagije. Aha hari kuvuga igitekerezo ukuntu umwami w'i Babuloni yahagurutse aja gutera i Yerusalemu. Turi kumwe. Agezeyo anyagayo ibintu, anyagayo n'abantu kuko yari yamaze kuhatsinda, akurayo abantu. Mu by'ukuri ndaho yakwiyo Danieli na Ananiya na Azariya gusa, yakwiyo abantu benshi, ariko Bible kuko ifite ikibigambiriye kugira ngo itwigishe, byavuze ko ari abantu bane gusa. Mwari muzi ico kintu? Turi kumwe. Nababwiye mube muretse gusoma, twarangije gusoma, asigaye twumvikane hano. I Yerusalemu hanyuzwe abantu benshi, ariko noneho handitswe ko ari abantu batatu, abantu bane gusa, Danieli, Ananiya, Azariya, ni abantu bane banditswe muri Bible. Ni ukuvuga ngo hari abandi bakuweyo, ariko bahageze i Babuloni bifata nabi. Twari dushobora kuba twaravanye muri Afurika twese tukaza tukagera hano, ariko noneho tugiye mu mubare wavuye muri Afurika twizera ibyo twizeraga turi muri Afurika, abageze hano bakabikurikiza ni bakeya. Mwari mubizi? Iki gitekerezo rero cyanditswe kugira ngo kitwigishe, twibuke iyo twavuye, twibuke naho turi, twibuke n'imyizerere yacu. Noneho Danieli ageze i Babuloni hamwe na Azariya na Ananiya, uko ari abasore bane, ngobo ku murongo wa 8 ngo bigira inama yo kutiyandurisha ibiryo biva ku mwami ndetse ngo n'umusa wa vino. Mbese ni bangahe bavuye muri Afurika batanywa inzoga, bageze muri Amerika bahita binjira mu nzoga? Mbese ni bangahe bavuye muri Afurika bazi ko kwambara neza ari byiza, bageze muri Amerika bakopinga imico yo kwambara nabi? Twaya kuvuga kurya da ibyo tubireke. Mbese ni bangahe aho tuvuye muri Afurika bari bazi ko kurya ibyera ari byiza cyangwa ibiryo bitanduye, bageze hano barya ingurube? Mbese ni bangahe bavuye muri Afurika bazi yuko gutukana ari nabi, bagera hano bakaba bavuga ibisizi by'isoni? Muzi ibisizi by'isoni? Byari ijambo biri kuvuga ku byerekeranye n'ibitsina by'abagabo n'abagore. Abasore bacu bagiye kuri high school, si abasore bavuze muri Bible, iyo bagiye kuri high school aho kugira ngo babigishe ijambo ry'Imana, nabo bumva batangiye kopinga y'amajambo y'abahane, bari ngo umuntu yabwaye ikintu kuma bashyizemo za F words. Abasore murabikora, yatangara kuma ngo what? That's wrong. Nukuvuga ngo utangaye shaka irindi jambo ukoresha, aho kugira ngo ukoreshe biriya bijambo bya gipagani. Danieli rero ageze mu gihugu cy'i Babuloni, ngo we yakomeje kugira ya myizere yo bari barabigishije ihe i Yerusalemu. Turi kumwe? Bari baranyazwe bavuye Yerusalemu, bageze iyo bagiye muri Babuloni yirinda kugira ngo atazakora ibintu bizamutandukanya n'umwami we. Natwe twaranyazwe, nubwo mugira ngo mwaje muri Amerika, mwaje muri Amerika ni politike, turekeraho. Mwaje muri Amerika mugeze aho kugira ngo mwigishe imico mwamenye muri Afurika myiza. Anyway, abazungu baratubwira ngo nitugira muri Amerika ngo nditugate imico yo twakuye muri Afurika myiza. Hari imibi, hariho n'imyiza, ariko imyiza twakuye iwacu mu rugo muri Afurika tuzayikomeze. So ndimukazakora iki? Ndimukazaje mu mico idakwiriye n'ibyo nagiye mbabwira. Hano urasanga umuntu agiye kuri buffet cyangwa agiye kugura ibiryo,
aho kugura agapiza kagaragara kagwenda ka vegetarian ugasanga yiguriye kakandi karimo za pepperoni. Murabikora? Ayi. Okay, turekera aho mbigadiri waje murugo. Nigeze kuja ahantu nja kugura ibishimbo. Nari mfite akazara, nari mfite inzara. Ngura ibishimbo ngiye kozamo ikiko ca mbere nzanga ibishimbo barabivanze n'inyama zo bitaga hemu murayizi, utugurube duketse imboga. Ingurube iketse, iyo nyama y'ingurube bakeka bagashira mu bishimbo. Bavandimwe, tureke kwiyandurisha mwema, please, no. Tureke kwiyandurisha ibiryo by'Ibabuloni. Babuloni iraguye urudubi rw'amahanga. Ni ukuvuga ngo hano mu isi aho turi, iyo twavuye mu by'Imana tuba turi Babuloni. Ni ukuvuga ngo umuntu wese uri muri Amerika wiyanduza agakora ibyo ashaka aba yageze muri Babuloni. Nuko rero Danieli ageze i Babuloni yanga kwiyandurisha imico mibi iri muri Babuloni, kuko hari ubusinzi, hari ubusambanyi, hari ibyaha byose bivangavanze. Ngo Danieli akomeza gukomeza ya myizerere yari afite i Yerusalemu. Turi kumwe? Imana ikora iki? Imuha umugisha. Dukomeje hepfo ija ku murongo wa 9 twumve. Kandi Imana yari yatumye Danieli komeza atona ku mutware w'impone. Ahora rekeraho. Noneho Danieli ngamaze kugambirira icyo gitekerezo cyo guhora yubaha Imana imuha ubwenge bwo kugira ngo akore iki? Yegere umutware w'ingone cyangwa yegere abakuru, abayobozi, abe inshuti zabo. Mbese ni kangahe mw'abanyeshuri mwe mw'abasore mwe iyo musha ku mashuri ni kangahe mwiyegereza babandi bakuru ba principal n'abandi bari ngo mubagira inshuti? Mushe mubagira inshuti. Aho wagira ikibazo cyose waramugize inshuti azakuburanira. Ariko ikibazo cyacu iyo tugeze hariya dushaka kwiyemera, nzikano jewe guca meze guca tukiyemera. Yumaze kwiyemera biba byaragenda azakuvugira. Ariko Danieli we yagezeyo yigira, ndabona avuga ngo yigira, ahubwo yigira inama yo kugira ngo abe inshuti z'abakuru. Dusubiye aho hantu, abana bo muri Afrika, tuva muri Afrika twagera hano wamara kumenya kakangereza ka bongo kuri gukopa kuba hano, aho kugira ngo utangire kubaha Imana ko akamenya, ahubwo umuntu utazi kigereza ugatangira kumukiniraho. Ndamubikora mugatangira gukora. Abasore turi kumwe, abasore nimwe turi kumwe uko ndikumva muri kuganira kandi ari umwanya wo kuganira. Ugasanga umusore aho kugira ngo yitonde mu byavuga, aho kugira ngo mumbabarira, aho kugira ngo umusore yitonde why muna hari indirimbo reka ndishirana bidakomeza kutiyongera. Aho kugira ngo umusore yitonde mu byavuga cyangwa akurikiza amabwirizwa yo yahawe, ugasanga yamenya kangereza ka hano i Babuloni nguko Danieli turi kubisoma ko yanze gukurikiza imico. Umubyeyi we ndazi icyongereza aho kugira ngo abimufashemo, ahubwo ugasanga umubyeyi yamubwira ikintu nza agakobwa kamwe kigeze kugirana ikibazo na nyina, noneho bakuri polisi ibyo nyina asobanura guca, umukobwa bakabwira polisi ibiri different kubera nyina ndakinyereza yumvaga. Uco nikorera abasore benshi tumaze kumera tugera hano aho gukopinga imico itujana mu ijuru myiza itunganye, ubwo tugakopinga imico hano ugatangira kuvuga ururimi rwabiwanyu batarumva kugira ngo ubereke yuko mumaze kuba different. Iyo bintu abasore ntimubikora. Twige kumera nga Danieli, kuko nitamera nga Danieli ndamigisha tuzabona. Ikigisho cy'uyu munsi nakise ngo kubaha Uwiteka bizana imigisha. Danieli arakomeza yubaha Imana, yanga kurya ibiryo by'Ibabuloni, ahubwo kwihutisha ibihe ahitamo gusaba ngo bamuhe ibishimbo n'amazi. Yirengagiza kurya amapiza, yirengagiza kurya chicken, yirengagiza kurya n'ibindi
byo muzi biryoha hano, ibindi biryo biryoha n'ibihe? Chicken wings, cheese, okay, macaroni, okay, ibindi ababyeyi, ibindi byo muzi biryoha hano n'ibihe? Hamburger, okay. Hamburger bakazishyira mu mikati, bagashyiramo n'udusalade mo hagati, nuko akaba aribyo yiririrwa. Mama yangu, mu by'ukuri ibyo biryo mbabwira ukuri, ibyo biryo ndaribyo twagenewe. Ndaho twagenewe kurya amapiza ariho utugurube hejuru, ndaho twagenewe kurya hamburger, biriya binyama byo barambitse ku mashini bakagishiraho bakabirindura yeduje kurya. Ile haiko chakula. Imana ikirema isi yaturemeye amatunda, ku buryo Adamu yari akwiriye kujya ku giti cy'amatunda, yagerayo mbere y'uko anagifata ujyo rikunama akarifata karijya rinezerewe ngo ndi hano njya. Ariko twewe muzi cyaturisha inyama ni iki? Umwuzure. Okay, turekeraho yagisubijo. Icyaturishije inyama bavandimwe mukige mukimenye uyu munsi ni icyaha. Zambi iliacha tunakula nyama. Naho mu by'ukuri tukireba Imana yari yaratugene ngo tuje turajya amatunda, ayo matunda avemo ijusi ikuba ku mubiri. That's all. Muzabaze n'abantu barwara za kanseri nyinshi, n'abantu barya bino bintu birimo za cheese, za hamburger, za chicken. Umuntu agafata igichicken akagishyira mu oven, yarangiza ngo amenye ko gihiye, agahita afata urushinga akarushingamo, ngira hiye muje kurya. Ila haiko chakula banange. Daniel rero amaze kumenya yuko ibyo byose bidakwiriye kubirya, ibyo by'ubwami, ahitamo ibishimbo. Izindi Bible zirivuga ngo vegetables, imboga n'amazi. Noneho uwari ubashinzwe ubahagarariye yaravuze ngo ariko mwabahungu mwe, nubwo iri kosa muri kurikoresha byo kutajya ibiryo bivuye ku mwami, Kinyarwanda gitangiye gutotera mu Rwanda ujya ku biryo by'umwami. Ariko noneho umwami nasanga mutameze nk'abandi azanyica. Daniel arababwira ngo aramubwira ngo duhe iminsi 10 gusa, nusanga tutameze nk'abandi uzadeciding ibyo ushaka, tuzajya kuri ibyo biryo by'umwami. Kuko Daniel yari yarahisemo gukurikiza amahame y'Imana n'amategeko yayo, Imana yamukoreyemo. Haleluya. Imana ikorera muri Daniel n'ibiryo yaryaga imboga n'amazi. Mu minsi ngo 10 gusa, ngo bagiye gusuzuma abanyeshuri bose bari baraho, ngo basanga Daniel na bagenzi be batatu ngo nibo bari bafite itoto mu maso, bafite amajigo, niko mubivuga, bafite amatama manini. Ariko mu by'ukuri tuvugisha ukuri, warya imboga ukanywa n'amazi ukagira amatama manini mu minsi 10. Oya, ibintu bahisemo nuko bahisemo nguko ubushake bw'Uwiteka. Basore turi kumwe, uko ubushake bw'Imana yabayoboye niko bahisemo, nabo barabyemera. Bamaze kubyemera, Imana ibikoreramo, bahita babyibuhira mu mboga n'amazi. Ariko mu by'ukuri imboga n'amazi ndibibyibusha. Turi kumwe? Nugenda nguko ubushake bw'Imana buri, Imana izabana nawe, izaguha umugisha. Noneho turataruka turihuta, ija ku murongo wa 11 twumva uko avuga. Sorry, yego aravuze ngo nuko Daniel aherako abwira igisonga cyari cyategetswe n'umutware w'ikone. ija ku murongo wa 13. 13. Gutangira kuri 12 kongera kuri 14. Okay, good. Ndakwinginze gerageza abagaragu bawe iminsi 10. Okay, ija ku wa 13, hera ku wa 13 twumva haravuga muzabone gusuzuma. ija ku wa 14. Nuko abyumvise atyo yemera kubagerageza iminsi 10. Yego, komeza. Iyo minsi 10 ishize asanga mu maso hayo ari heza. Komeza.
kandi habyibushe kurusha abandi basore bose yego baryaga ku byo kurya by'umwami. amen 16. Nuko icyo gisonga kibakura kuri bya byo kurya byabo na vino bari bakwiriye kunywa, yego akaja abaha ibishimbo n'imboga. Rekeraho ni ukuvuga ngo bari bafite igaburo bari bakwiriye kuja bararya rivuye ku mwami, ariko umwami amaze cya gisonga cya kitchen cyangwa chifu bamwitaga chef wa kitchen, dari chifu ahubwo ni chef wa kitchen. Noneho bivuze neza chicken kitchen, right? Okay, ndagira ngo ndebe turi kumwe. Okay, good. Okay, turi kumwe. Noneho uwo mutware w'igikoni amaze kubona kuba abasore babeshejweho n'amazi n'ibishimbo kuba bameze neza, ahita bakuraho ku igaburo ry'umwami, arababwira ngo okay, niba ari uko bimeze mwikomereze muje murarya ibyo. Ariko si tuvugeshe ukuri, basore bacu, babyeyi bacu, abakiri bato, mu by'ukuri reka mvuge Obama ne kuvuga aho no musore uriho buni. Obama akiri ku ngoma akaza muri rusengero hano, cyangwa Joe Biden akaza muri rusengero, yamara kuza akavuga ngo wowe nawe ndabatoranyije muze tuje turasangira, wakwemera kujura bya ibishimbo cyangwa imboga every day n'amazi? Wabyemera? Mwe musubije neza. Ababyeyi mwe mwasubije. Ababyeyi, perezida aje akagufata akakujana ukaja kubiwe, wakwemera guhorera iminsi yose imyaka 3 wayimara uri kurya ibishimbo cyangwa uri kurya imboga uri kunywa n'amazi? Wabyemera? Ababyeyi mwe n'abajije. turekera buri mu igisubizo cy'ababyeyi kiri mu mutima. Nugenda uko Uwiteka ashaka uzabona umugisha. Niwanga kwiyandurisha ibyo kurya byo muri iyi si uzabona umugisha. Ni ukuvuga ngo Danieli na bagenzi be banze kwiyandurisha ibyo kurya birimo ingurube n'ibiryo byatangiwe ibigirwamana, bahitamo gusubira muri Edeni kurya amatunda no kunywa amazi. Ariko noneho mwibuke ko bari abahungu bakiri iwabo i Yerusalemu bari baratojejwe kubaha Uwiteka no kurya neza. Ni kangahe abasore muri hano nyoko cyangwa ababyeyi banyu bateka ibirayi n'ibishimbo mukanga kubiryaho? Ndi kwigisha abasore ngo bari active. Ni kangahe nyoko ateka isogo ukanga kuzirya, ukanga no kuzitestinga ngo zirasharira? Okay, turekera ndandwa na byinshi mu kuvuga. Ni kangahe nyoko ateka amajeri mukava umushaka ifiriti zikaranze gusa ni chicken? Okay, all right, murakoze. Mwari muzi ko ibi biryo bikaranze every day is not chicken za Amerika zipompye n'imiti aribyo bizatumara na kanseri? Mwari mubizi? Mwari muzi inyama za buri munsi uko nababwiye gufata hamburger ibimeze nk'uruziga iseye bakayirambika ku mashini guca ngo kubera imaze gukeka bakongera bakayibirindura ikirimo amaraso muri ya munda, ugafata umukati mukawukeba vuba mu mara kuwukeba mukarambikamo n'udushudukeya imbere mugatamira mukarya biriya bintu bidahiye biri mu nda. Mwari muzi akamaro bimaze mu mubiri? Ndako nakaga urabyibuha inda biriya bintu biriye ukamara umwaka uri kubirya every day, icyo uzakura muzasaruramo. Mu wiki yavuze biki? Igiki? Igitandi igiki? Murakoze cyane, Imana ibahumugisha. Ndaho twaje muri entertainment, twaje kwiga, turimo kwigira kuri aba basore bi Yerusalemu uko babyifashe mu bari Babuloni.
guseka ni byiza. Isabato nziza ni umunsi w'umunezero, dukwiriye guseka kuko no guseka bituma umuntu arama. Ni byiza guseka. Burya ntuzabona tuje ku isabato ukabona umuntu yiriwe ameze ngo umuntu ndakurebana n'abandi, umuntu ndaguseka. Imana yaturemye kugira ngo twerekane ariya menyo ari muri ya muntu. Amenyo ni meza, ariko mwari umuntu uri guseka afite ibihanga, murebe ko biryoha. Kanyombya agitangira gukina ziriya filime ze, mwarebaga uko yaseka mu muvize. Amenyo yose hano yarashize, ariko yaseka abantu bose bagaseka. Ni ukuvuga ngo ku isabato dukwiriye guseka, dukwiriye kunezerwa. Ufite idimpo agaseka, nanjye ngira agatara ko ngira isoni zo guseka. So ni ukuvuga ngo bavandimwe, seka. Ni Imana yarakuremye ngo useke unezerwe n'abandi bantu. Uyu ni umunsi wo kunezerwa. Ejo bundi nubwo ndarutse ipeji, ejo bundi nagiye ku kazi ndarayo, ariko navuye mu tw'urukundo kuko ndamenyereye gukora nijoro. Navuye mu tw'urukundo, ariko uyu munsi kuko nari nzi ko ibreni yasetinze ko ari ku isabato, nabyutse nezerewe ndaha umutwe wandiye. Ariko ubwo ntibumara kwira ndi gutekereza ko ndasubirayo. ariko oya my friend, isi imeze nabi. Isi imeze nabi. Nakunda kugira ikibazo nakora mu nursing home. None naje gukora mu nursing home, igihe ngiye kuja ku kazi mwumva ibitotsi biraje, wumva nshaka kuryama, ariko noneho bwaca ariko hanyuma mu gitondo simbona ibitotsi. Nubwo mwabantu mwe, uyu ni umunsi w'umunezero. Dukwiriye kuja turaza tukanezerwa, tukiyibagiza stress z'akazi, tukaza mu buntu bw'Imana tukanezerwa, ngo tukamenya ko Imana ikora iki, igira neza. Daniel rero amaze kumenya Imana, niyo mpamvu yasabye kugendera mu buntu bwayo. Mureke tugendere mu buntu bw'Imana. Tuje ku murongo wa 17 twumva ko ari kuvuga. Tugiye kurangiza, mwumva bari nima n'abatindiye. Aha, umurongo wa 17. Uravuze ngo maze aba basore uko ari bane, Imana ibaha kujijuka. Imana ibaha kujijuka ko bajanye n'iki, n'ubushake bwayo, ingo no kuba abahanga mu byo bigishwa no mu by'ubwenge. Amen. Ariko Daniyeli yagiraga ubwenge bwo kumenya ibyerekanwa yego byose no gusobanura inzozi. Yego, rekera urakoze. Imana igumugisha. Amen. Ni ukuvuga ngo bano basore bamaze guhitamo kujana n'ubushake bw'Imana, Imana yabafunguye brain irafunguka. Bamaze gufunguka, my friend, ni ukuvuga ngo Imana uriya mwami, ngiye kubabaza exam. Uriya mwami yari yarabategetse kugira ngo baje kwiga imyaka ingahe? Imyaka ingahe? N'abayegizame n'abari kubivuga bari gushidikanya bafite ubwoba, ndabakubita. Turi kuganira, tubura kwa ndi umwarimu cyangwa tukaganira, ndariko ndi umubwiriza anyway. Yesu niwe mubwiriza, ngiye sinzi kubwiriza. Umwami yabahaye imyaka 3 ngo nishira ngo bazaze imbere y'umwami kugira ngo abakoreshe exam, abakoreshe test, arebe uko bameze, niba ibyo bize barabifashe. My friend, turukwiga kwiga igitekerezo cy'aba basore ngo iyo myaka 3 ishize ngo abasore baraje bageze imbere y'umwami. Ni abasore b'Akarudaya n'aba Daniel bavuye Babuloni, ariko bavuze mwa abasore bane, bigaragara ko hari n'abandi. Ngo baraje ngo bageze imbere y'umwami, ngo buri muntu wese ngo bakwiye kagera imbere y'umwami, ngo umwami aramubazaga. Ngariki gitangaje ngo kuri ba basore bamaze imyaka 3 barya imboga cyangwa ibishimbo, banywa n'amazi, ngo batsindaga times 10. Ababyeyi muzi times 10 icyo bivuze? Babwire Chachelda. Ni ukuvuga yes, nakubona. Ni ukuvuga ngo niba umusore wo ku mwami waryaga ipizza ni chicken, niba ratsindaga 100%, baba basore bavuye Yerusalemu batsindaga kuri 1000.
Yesu ashimwe. ahimbazwe. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Amen. Ni ukuvuga ngo niba umusore w'umukarudaya yaratsindiye ku 10 bofu bivuge abibabuloni batsindiye kurangaye. Niba umukarudaya yaratsindiye ku 10 abibabuloni abi Yerusalemu batsindiye kurangaye 100. It's okay nta kibazo. Ni ukuvuga ngo abasore bavuye i Yerusalemu abo batsindiraga ku 100, abasore bajyaga ibiryo by'umwami b'Ibabuloni bo bagatsindira ku 10. Murukumva difference iriho times 10. Ni ukuvuga ngo iteka ryose niwemera kujana n'ubushake bw'Imana, Imana ntiza kwibagirwa. Haleluya. Turi kumwe banyeshuri, niwemera kujana n'ubushake bw'Imana, haba mu kurya, haba mu kunywa, haba mu myifato, Imana ntizagusiga. Mwari muzi ko abasore bacu iyo bageze ku mashuri, turi kwiga iby'abasore iyo bageze ku mashuri, aho kugira ngo bajane n'ubushake bw'Imana bakore ibyo batumwe ku mashuri baje gukora. Muzima mwagiye kwiga, mwagiye kwigisha, muzima mwagiye kwiga, mwagiye kwigisha abaryo batazi Imana. Mu myifatire yanyu nibyo bizigisha abantu kumenya Imana. Ikibazo cyanyu basore, iyo mugeze ku mashuri aho kugira ngo mubigishe imico myiza, ahubwo babigisha imico yabo mibi mukayikurikiza. Nico kibazo cyanyu basore, nico kibazo cyacu bantu bari kuja mu ijuru. Ikibazo cyacu turakopingaga aho kugira ngo twigisha abandi badukurikira, kuko twe turabakopingaga. Abasore mufite imyambaro myinshi, mwari mukwiriye kuyobora abandi, ariko mwarebye abandi batangiye guca bya bindi bya hano, batangiye gucagagura, namwe muragenda mwagira mu gukuza mutangira kwitemagura. Niko wagira. What's going on? Mbese ikambabaze nani nubwo iyo pantaro nanje nayambaye ko nje nayiguze i Kampala, ababa i Kampala barayizi, nanje narebye ndi mutano ndabwo ndifata nk'abantu hano, which is wrong. Nanje ngire kwifata ngabo, nje naguze igifiya kwatundi dufite uburakarata hano aba muraseka. Uzi hari aho hantu ugera mwana, ikigisho kirakomeye. Hari ahantu ugera ukagira ngo urugukopinga imico yabo, kumbe weho urugupotera. Ni ukuvuga ngo iyo mugera ku mashuri kuri high school, hari imyambaro myiza, mushobora kwambara mukagenda mumeze neza, nabo bakabigiraho. Ariko ni gute, umva basore mu nyumba, ni gute wakwambara izi pantaro zicagaguritse hano, warangiza ukazambara ukazigeza hano, ugatangira kuzifata ukagira genda bya bindi bya ukigisha abantu, uzabigisha iki? Nese Gadi yambaye nabi ku masomo, ni vile ese uriya musore uri ku byuma agiye kuri high school yambaye kuri aba yambaye nabi. None si tubikorera iki? Aneti agiye yambaye kuri high school ndibajya na urabyishe none ngo Aneti agiye kuri abo yakwinjira mu class, urabyishe wabirangije. Oya ndamvuze hahiri kuri ako yambaye ngo navuze birahato. Alright, turekeraho bavandimwe, aho kugira ngo mukopinge imico mibi, ahubwo mwewe mugende mubigishe imico myiza. Turi kumwe. Haleluya. Ngo noneho Danieli mwumve i-conclusion yahagiye. Basore turi kumwe, abasore. Danieli ageze imbere y'Imana, ageze imbere y'umwami, ngo umwami yaramubonye, amubona mu buhanga ngo busumba ubw'abandi bana bose bahaje ari imbere. Muze icyo umwami yamukoreye murakizi? Abasore ngiye kubabwira mu bisome. Abasore musome ku murongo wa 20 muri English anyway, tugiye kusoma mu English n'igiswahili. Chacha dawe yasomye yarangije. Umuntu ufite English muri telefone cyangwa ufite Bible mundo asome English muri kuri high school.
simuvuga mwiga English, njyaka ngo musome English, ndi gushaka abasore bamuhe microphone. David uzi gusoma? David na ura David mwese muzi gusoma English, ndabumva munsomere umurongo wa 20. Iravuga muri abasore. Haguruka uri umusore. Umurongo wa 20. And in all Microphone tatukumva neza. Aha. And in all matters of wisdom and understanding that the king inquired of them, he found them 10 times better than all the Canicians and astrologers that were in all his realm. Njida unakumvishe neza pe. Unakumvishe neza. Wasoma witonze umutima ubwo gukubita ngo pa. Soma witonze ugende buhoro. Soma microphone ifate neza. And in all matters of wisdom and in all matters of wisdom and understanding that the king inquired of them, he found them 10 times better than all of the magicians and astrologers that were in all his realm. And Daniel continued even unto the first year of King Darius. Okay, murakoze cyane Imana guhumugisha mwige kujya murasoma mudafite ubwenge, muri abasore, muri aba AY. Mudafite iki ubwoba, right? Ako mwagafasha kugira ngo umufate ibyitso. Mwiye kujya murasoma mudafite iki ubwoba. Murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo ni bibiri. Turi kumwe abasore, David icara warangije. Abasore turi kumwe. Mwumva ibintu bibiri. Bakurikije amategeko y'Imana, bamaze kuyakurikiza, Imana ibabwenge tayimuzi kangahe? Tayimuzi 10. Turi kumwe. Icya kabiri, umwami amaze kubona yuko bafite ubwenge muzi icyo bakoreye. Umurongo wa 21 yavuze ngo iki? Bawibagiwe abasore. Umurongo wa 21 uravuze ngo Danieli cyangwa umwami yahisemo ko Danieli aguma i Babuloni muri palace y'umwami, niko bivuze. Mwabyumvishe? Icyo nicyo gihembo yahawe. Ngo yasanze ko aruta abamagician ubwenge, asumbya abakonikoni bandi bikoreshaga ibintu byo batanazi, ngo ni guca kandi ari kubesha ngo by'amafaranga. Ngo Danieli we ngo yabasumbije ubwenge, umwami arebye yuko ari umuhanga mu byo yakoze, Danieli ngo yibera ihe ibwami. Icyo nicyo muzahembwa nimuramuka mujanye n'ubushake bw'Uwiteka. Haleluya. Muhitemo rero gukora uko Imana ishaka. Nimusha kuri high school, nimusha kuri college, nyabuna mwigishe imico ya Bible, ne kwigisha imico iyo musanzwe mugenderamo y'abandi bagenderamo. Haba mu nyogosho, natwe dusigaye turogosha nabi, dusigaye turambara nabi, ibisore bisigaye birambara aho kugira ngo byambare imyenda neza bikayambara bimanuye. Umuntu mwera avuga ngo waje ngo abaga harimo idaipa z'abana. Uzugira ngo umusore igisore ciza nga Gadi nga ba David kigende cyambara igipandaro hano kigifatiye hariya kigenda neza. Ila ni mubaya sana guys. Abadivantiste dukwiye gutandukana n'abandi bana bose bo mu isi. Ndaho bakwiriye kutwigisha twe tubigisha ahubwo. Siko hari inyogosho y'abasore hano mumeze neza mu nyogosho. Abakobwa mugerageze, it's okay. Ndabashaha ariko muzi by'ukuri mukubera tubirengaho. Imana ibaha umugisha. Mwihangane mukomeze mwigire ndabasaba ngo iki gice cya Daniel mugende mugisome neza. Nubwo muri bize mwigira bize ku matelefone niki mugende mu download